Izira izuba, izira impano, uzajya wugamamo neza, ukugamamo igicucu, ukagira ibyishimo, ugasusurukirwa, ukajya ugendana ijabo, abantu bose bakakubona ko uri umugabo ukwiye ibyishimo. Iyo mpano ndayigushyikirije, amashyi menshi. Ati ngiyi inshyimbo rero izagusindagiza mu busaza, uzakomeza wishima, uzagendana ibyishimo byiza. Amashyi nanone kandi ntakabure mu gitaramo, turindatirwa abahizi. Ati mubyeyi mwiza, ndibuka ko hari amezi 9 wa mukunzi wanjye wakomeje kumuhungabunga, umutwite, ugenda wigengesereye. Ati ngiyi impano nziza, ati ngiyi impano y'ibyishimo, ngiyi impano y'amahoro, agaseke gasobanura amahoro. Amashyi menshi n'impundu ntiziyatangwe. Ngibi byishimo rero, ibyishimo iwacu. Hanyuma data, nagira ngo noneho muze kurambagira mugana mu busitani, hanyuma nimugera mu byimbo muce akabogi, hanyuma kuko ifoto y'urwibutso nayo bayisigiwe. Nagira ngo rero hari umuvandimwe, ubwo ni Ange nawe nk'umuvandimwe wa Jeannette, yigire hano, agere mu busitani, agere ibukuru. Nawe Imana yajyaga ibimubwira dusenga, agira ngo ni ibikino, ariko Imana irabikoze. Ubu aragenda atera ikorasi, ndabizi mu mutima ari kuvuga ngo yari yarabitubwiye, Imana ngo yari yarabitwemereye, ngo none irabikoze. Imana, amashyi menshi, ibyishimo, haleluya, mina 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 mina. Hanyuma ati hari impano naguteguriye, muvandimwe mwiza, wakomeje kungira inama, twakomeje gushyigikirana, twakomeje gufatanya. Iyo mpano rero ba Nyiratebuka nabo bayiteguye kandi bayishyikirije Jean Claude. Ati nzahora mbishimira kandi mfite uruhushi. Ati niyo mpamvu n'ifoto y'urwibutso itazasigara muri iki gitaramo, ahubwo mu gitaramo cyacu ifoto y'urwibutso ntihatangwe. Hari rero impano y'ishimwe bateguriye papa Daniyeli. Nagira ngo iyo mpano nayo irateguwe. Papa Daniyeli, uwitwa papa Daniyeli nawe ashinjagire, arambagire ubusitani, asingira ibukuru. Nawe yarasenze, kandi rero uwasenze akwiye ibyiza, uwasenze akwiye agasusuruko. Nagira ngo ubegere, ubabyagire mu byano, mwishime, kuko nabo baragukunda, bagutekerejeho, bakwishimiye. Amashyi menshi. Ati rero, ati ndetse hari n'akazakurinda izuba kandi n'akazagusindagiza mu busaza. Inshyimbo nayo yateguwe, amashyi menshi, kandi koko ni byiza. Ati njya nibuka inama mwangiriye, njya nibuka uburyo mwambaye hafi, njya nibuka uburyo mwashyigikiye, nanjye nkashima. Niyo mpamvu nagaragaje amarangamutima y'ibyishimo. Jeannette wishimye cyane, Jeannette useka neza, Jeannette umwenyura, na Jean Claude, umusore mwiza ufite umutima mwiza, ufite ibyishimo. Bati ifoto y'urwibutso rero nayo ntiyatangwe. Ndabona hano handitse na mama Daniyeli. Sinzi niba mama Daniyeli nawe impano ihari. Mama Daniyeli nawe.